Tugiye kureba ifunguro riryoshye rigizwe n'amakaroni hamwe n'inyama ziseye. Dore ibikoresho uzakenera. Tereka isafuriya ku muriro uringaniye, hanyuma ushyiremo za nyama uziteke. Ongeramo ibitunguru ukomeze uteke. Irinde kongeramo amazi kuko uko izi nyama zigenda zishya, zigenda zizanira amazi yazo. Shyiramo tungurusumu na tangawizi ukomeze ubivange. Ongeramo poivron, sauce tomate n'ibindi birungo ukomeze ubivange neza. Sukamo inyanya wa blendinze, hanyuma ubipfundikire kugira bishye neza. Shyushya amazi, ushyiremo utuvuta dukeya n'umunyu, maze utekemo amakaroni. Namara gushya, uyakure mu mazi, uyashyire mu gisorori. Muri ya makaroni, ongeramo umunyu, black pepper n'utuvuta duke kugira ngo ataza gufatana. Inyama zahiye neza. Ongeramo celeri ubivange neza, nyuma y'umunota umwe warure.